ndavuga rya joro ryatandukanyije umwana n'ababyeyi. Umugabo n'umugore byari amategeko binduka divorce, buri wese aca ukubwo urukundo rw'ababyeyi rukakuvugwa. Data nakundaga agenda atarebye n'inyuma, byari urukundo binduka urwango, muranibaza mu mutima nyagasani wamoye iki. Amarira menshi mu maso ya mawe, muhumure bana banjye nzazunguza umutwe murye, ntacyo muzamburana kandi kuko icyo nakuburanye amawe nuko ntacyo wari ufite. Ukoze igikubita amahama akaba yagiye, nanjye karitse nzimaza akarenge akatsi karatoye umuhate, aho unyuze hose ari dore. Ubwo babayishije nkaba ndahageze, bangirira mu kiganza, nganzwa n'agahinda, ishavu ku mutima mbonye uko abandi bambaye. Akato nahawe ni kenshi n'abana b'abakire banjyanira inzara, ngo dore umwera mu maso nk'uwo akayiko gakaranga ubunyobwa, ubwo namenya ko ari njye bari kuvuga. Nkiherera ku ruhande nkakurayo akayuzi k'isabune, ngaciraho nkizimanganya mu maso ngo ndebe ko nanjye nasa n'abandi. Nibishyeye cyane nigera hejuru, ibibazo bitangira kwiyongera, nangira kwiruka mu miryango yo kwa data wari I don't give a damn about what people think of me. Jesi nita kuca abantu bantekerezaho. Oya. If you want to judge me, do it. Nimba ushaka kuncira urubanza, bikore, runcire ntaribe. It no longer concerns me. Kuko ibyo ntibikimpangayikisha. Oya. I no longer have to justify who I am. Ntago bikiri ngombwa ko nisobanura ngo ngusobanurire uwo ndi. What I do. Ibyo nkora uburyo mbikoramo. Or the decisions I make. Cyangwa se imyanzuro mfata ngo nje kubigusobanurira nkande wowe uri iki mu buzima bwanjye. I live my life by my own rules. Sigemba ubuzima bwanjye ngende ku mategeko yanjye nashyizeho. Expressing my thoughts freely. Ndetse ibitekerezo byanjye nkabikora uko mbishaka. Without seeking your approval. Nta burenganzira mbigusabiye cyangwa ngo ubinyemerere. If you don't like it, I respect your opinion. Nimba utabikunze ibyo ndabyubaha pe, kuba udakunze ibyo nkora n'uburenganzira bwawe. But it makes no difference to me. Ariko n'ubundi nje ntacyo bimbwiye, nta n'icyo byantwara. Reka. I'm intrigued by this current trend where people think they have a right to look n'abantu b'iyi minsi ukuntu musigaye muteye into other people's lives. Uburyo musigaye mushaka kwinjira mu buzima bw'abandi bantu. Demanding unnecessary explanation. Muza musaba abantu busobanuro butari ngombwa, ni ngombwa ngo umuntu agusobanurire. As if they were owed something. Nkaho hari umwenda umuntu aba kurimo cyangwa se ideni aba kurimo. Reka. Ibyo bintu binacike burundu. Icyo usabwa nta kindi weho. I don't give a damn. TikTok, ibindi byose nyuma. I notice everything. And by everything, I literally mean every single fucking thing. I notice when someone stops hitting me up like they used to. I notice when the way someone talks to me starts changing. I notice when people run my name through mud and trash it after everything I have fucking done for them. I notice the little things that people do, and the little things they used to do. I notice when things change, and when it's no longer the fucking same. I notice every single little detail. I just keep my mouth shut as hell. In this life, what I came to learn is, let people judge you. Let them misunderstand you. Let them gossip about you. But remember this, what they think of you isn't your fucking problem. Their opinions don't pay your bills. So you stay kind, committed to love, and free in your authenticity. And no matter what they do or say, never doubt your fucking worth or the beauty of your truth. You keep on shining and let those motherfuckers continue hating. I notice everything.